أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم القيامة، ونسأل الله أن يجعلنا منهم، اللهم آمين. أما بعد، يكوزن شي من هون بكبيرية أرسى الله سبحانه وتعالى لسوا الله يكوزن من محمد صلى الله عليه وسلم وامريكا akana yihundagazaho amahoro n'imigisha yo nabaye mu rugo n'abasangira ngendo bayo n'abayikurikiye n'abazakomeza kuyikurikira kugeza ku munsi w'imperuka. Saba Allah subhanahu wa ta'ala yuko natwe twese yadushyira muri abo ngabo, Allahumma amin. Hanyuma ibyo garagwa Allah, dukomeje gusobanura igitabo Adabul Muallimina wal Muta'allimin li Sheikh al-Allama Abdurrahman bin Nasir As-Si'di rahimahullah. Dukomeje gusobanura igitabo ikinyabupfura cy'abarimu ndetse n'abanyeshuri, cyanditswe n'umumenyi ukomeye cyane Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di, Allah amugirire impuhwe. Ejo hashize twari twatangiye ikindi gice gishya kijyanye n'aho umunyeshuri ndetse n'umwarimu bakwiye guhera. Sheikh yaravuze ati nk'uko twabibonye, umma ba'da hadha, hanyuma y'ibi ngibi, agamije nyuma yo kuba umunyeshuri yagira al-ikhlas, akaba ni nacyo kintu ashyira imbere mbere ya byose. Fayata'ayyanu al-buda'atu bil ahammi fal aham, ni ngombwa umunyeshuri ndetse n'umwarimu al-buda'atu bil ahammi fal aham, ko bahera ku by'ingenzi kurusha ibindi gutyo gutyo. Min al-ulumi ash-shar'iyya, ubumenyi bw'idini, wa ma yu'inu 'alayha min ulumi al-arabiyya, ndetse nibifasha umuntu kugera kuri ubwo bumenyi bw'idini mu bumenyi bw'icyarabu. Arangije aravuga ati وتفصيل هذه الجمله معروف, نيبسوبانورو birambuye byiyi nteruro birazwi cyangwa se byiri jambo ari ryo irihe. ثم بعد هذا نيمايبي فيتعين البداءه بالاهم فالاهم, ni ngombwa ku munyeshuri n'umwarimu guhera ku by'ingenzi kurusha ibindi. من العلوم الشرعيه, ubumenyi bw'idini, wa ma yu'inu 'alayha min ulumi al-arabiyya, ndetse n'ibindi bifasha umuntu kugera kuri ubwo bumenyi, ubumenyi nk'ubumenyi bw'icyarabu. Iyi nteruro ni mujmal, ni nteruro iri muri rusange. Walaha tafsilun, ifite n'ibisobanuro birambuye. Sheikh yaravuze ati wa tafsilu hadhihi al-jumlati, n'ibisobanuro birambuye rero by'aya magambo cyangwa by'iyi nteruro ma'rufun, birazwi. Hanyuma arangije aduha ishusho rusange yacyo, kubera ko birazwi buri wese yabyumvishe arabisobanukirwa, ariko araduha ibisobanuro rusange. Naravuze nti ibyo bisobanuro rusange Sheikh yatanze biri muri aya ivuga ngo waatul buyuta min abwabiha, ari gusobanura muri tafsiri ye yitwa tafsirul karimur rahman, yasobanuye iyi aya arangije atanga fariqu taqribiyyu, atanga ishusho rusange y'iyo nteruro. Nanone Sheikh yasobanuye ibi bisobanuro mu gitabo bahajati qulubil abrar wa qurrati uyunil akhyar, kuri page ya 35 hafi aho ngaho, nabwo yasobanuye ibyo ngibyo mu gihe yari ari gusobanura hadithi bita al-mu'min al-qawi khayrun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min al-da'if. Hanyuma rero duhereye ku byo yavuze muri iki gitabo, Sheikh yaravuze ati wayanbaghi an yasluka aqrab tariqin yusilu ila al-matlub alladhi qasadahu, ngo ni birakwiye ko
وينبغي أن يسلك أقرب طريق يوصل إلى المطلوب birakwiye ko afata inzira ya bugufi yusilu ila almatlub imugeza kubyo akeneye alladhi qasadahu agamije cyangwa se imugeza ku bumenyi agamije kugeraho wa an yantaqiya min musannafati alfanni alladhi yashtaghilu fihi akana hitamu min musannafati alfanni mu bitabo by'isomo cyangwa se bya domaine الذي يشتغل فيه أهجيه أحسنها أغيتم إبتاب بجيزة كرشبيندي وأوضحها كانت بنيرو يكرشبيندي وأكثرها فائدة كانت بفتة إن ينغنين شي كرشبيندي ويجعل جل همه أكنا جلا إنه يقوي يوسي تانغوسي أمغامبي ووسي واشتغاله لسنوكوها قاكوي ووسي بذلك الكتاب akanashira intego ye yose washtighalihi ni no guhuga kwe kose bidhalika alkitab kuri icyo gitabo icyo ngicyo ari kwiga najye mu bindi ngajye muri ibi nabiriya hifban inda alimkan akagifata mu mutwe igihe bishoboye au dirasat atakrir cyangwa se akakiga agisubiramo bihaythu takunu almaani kugeza ubwo ibisobanuro by'icyo gitabo ma'qulatan lahu biba bisobanutse mu mutima we akumva yabisobanukiwe mahfuzatan mahfuzatan ya nabifash thumma hanyuma la yazalu yukarriru ma marra alayhi wa yu'iduhu agakomeza asubiramo ibyahise abisubiramo abigaruka gutyo gutyo naravuze ni للشيخ صالح آل الشيخ ومومن يبتا شيخ صالح آل الشيخ أفيت مقطع عنزيزة ببوزك يوهرزا إن شاء الله ومجملها دس نين شاء ماتي يبجو يفوز كان واسم بغرو سانج يفوز يكو طريق عنزيزة وبركو شيخ أماز كتوب يركو أسوبيرا متعنو غيبادي يزاني أبرجو وبركو بعض العلماء بمن مؤمني بفقكو التكرار أرينشرو روناك بمن مؤمني زنسان بجينا التكرار بسبرم إنشرو روناك وكما بمن برفقنغو إنشرو مرنبري إنوي أبان إنشرو جانا أبان إنشرو مرنبتاتو أريد شدوه يهيسا قوة تقريبي كوكو إمام بيوكتان لكانا قوابا بمني بمن بفتا قبيوة سبدي بسبرم إنشرو نينشي كروشاك sasa we aje kuguha iki had buri munyeshuri amenyeraho ko ibyo yasubiyemo yabifashe mahuwa niye bihaythu takunu almaani usubiramo kugeza ubwo almaani ziba ma'qulatan lahu usubiramo kugeza ubwo almaani ibisobanuro by'ibyo bintu uri gusubiramo biba ma'qula umba wabisobanukiwe anga Sheikh Saleh ali Sheikh aravuga ati iyo utazi igisobanuro uragenda ukakibaza ntabwo ari byiza gukomeza ugasoma urasoma nugera ahantu hagukomereye ntabwo uzi mana ntabwo uzi ibisobanuro uregera wa wundi ukurusha nurangiza umubazo uti mama ana hadha ibi bisobanuye iki ibi bisobanuye ngo iki wa mama ana hadha n'ibi bisobanuye iki hanyuma ubimenye nurangiza ubifate mu mutwe gutyo gutyo naburuko usubiramo niko icyo gitabo urushaho kukimenya iyo niyo pariti yo kugira gute yo kuba wafata ibi thumma nago bihagije la yazalu yukarriru ma marra alayhi wa yu'iduhu agakomeza subiramo ibyahise abigarukaho yani mathalan narindi kwiga mutunu bita نواقض الاسلام ديموندي غاتابو بيتا نواقض الاسلام ديكونجيزه ngomba kuba ariko nshiraho imbaraga zanje zose n'umuhati wanje wose hanyuma iyo bishobotse nkafata mu mutwe iyo bidashobotse ngira gute nkasubiramo inshuro nyinshi mugiye ndi kugasubiramo niba ngeze ku jambo riri gharib ndaza kwegera umuntu mubwire ni nsobanurira akagatabo sobanurira akagatabo hanyuma
namara kukansobanurira cyangwa se nsobanurira iri jambo, namara kurinsobanurira nkomeze gutyo gutyo kugeza igihe nzasoreza, narangiza nkafata wenda urugero alqawaidul arba. Nimara gufata alqawaidul arba, nayo ni mutunu muri tawhid, icyo gihe nabwo ndakomeza muri iyo tariki. Ariko noneho la yazalu yukarriru ma marra alayhi, akomeza gusubiramo ibyahise, yani azajya agaruka no kuri nawaqidul islam, narangiza agire gute ayisubiremo. Wa mimma yu'in, no kubifasha, no mubifasha umuntu kuba yaguma azirikana cyangwa se yibuka ibyo yize, harimo gushyira mu bikorwa nk'uko bizaza insha Allah ta'ala. Kuri ibi ngibi bijyanye no gusubiramo, abamenyi nk'uko twabivuze, minhum man kanu yukarriruna 70 marra, muri bo hari abajyaga basubiramo inshuro zigera kuri 70, inshuro zigera kuri 70. Iyo ni hadi yabo bari bariha. No muri bo hari abajyaga basubiramo inshuro zirenga izo ngizo, ugasanga wenda urugero umumenyi asubiyemo inshuro 100. No muri bo hari abasubiramo inshuro batabara, wanasu yatafawatuna fi dhalik, n'abantu baratandukanye muri ibyo. Ni nayo mpamvu shekhe yagize gute yashizeho izo miya. No mu byo twavuga ku byo kugaruka ku byo wahifaje, ni amagambo yaje kuwo bita Ibn al-Jawzi rahimahullah muri al-hath ala hifz al-ilm safha ya 36. Ala Ibn al-Jawzi rahimahullah, Ibn al-Jawzi rahimahullah yaravuze ati wa haka lana al-Hasan, ngo uwo bita al-Hasan agamije Ibn Abi Bakr Naisaburi, umuhungu wa Abu Bakr Naisaburi, yatuganirije inkuru anna faqihan a'ada darsa, ko umwe mu bamenyi ba fiqihi yasubiyemo isomo fi baytihi, iwe mu rugo, miraran kathira, igihe kinini cyane. Faqalat lahu ajuzun fi baytihi, hanyuma umukecuru wari uraho mu rugo aramubwira ati qad wallahi hafidtuhu ana, ibyo wakomeje gusubiramo ntageza nanjye mbifata he, bifata mu mutwe. Faqala, uyu faqih, uyu mumenyi amubwira ati ayidihi, subiriramo ibyo wafashe. Fa'adatuhu, arangije abimusubiramo. Falamma kana ba'da ayyamin, amaze gushira iminsi nyinshi, iminsi runaka, qala, yaravuze ati ya ajuz, yewe mukecuru, aidi dhalika darsa, subiriramo rya somo wavuze ko wafashe. Faqalat, aravuga ati ma ahfadhuhu, ntabwo nigeze ndifata. Qala, uyu faqih yaravuze ati ana ukarriru ba'da al-hifdhi, njye nsubiramo nyuma yo gufata mu mutwe. Li alla yusibani ma asabaka, kugira ngo ibyamba ibyakubayeho bitambaho. Li alla yusibani ma asabaki, kugira ngo ibyambayeho bitaza kukubaho. Idhan, ahangaha harimo ifaida ebyiri. Hadha al-faqih, uyu muntu usobanukiwe, uyu mumenyi, kana yu'idu darsa, yajyaga asubiramo isomo kugeza ubwo n'umuntu uri ku ruhande rwe, kubera inshuro nyinshi yakomeje kurisubiramo agira akarifata. Wa hadha ma'rufun bi tajruba, nibi birazwi. Matalan, iyo ushizemo maqta'a ya mawaidha runaka, ukagenda wumviriza usubiramo usubiramo usubiramo, ugeraho ukamira nk'aho wayafashe. Iyo wayafashe gutyo ntukomeze gusubiramo, aragenda kugeza ubwo n'uwakubaza ngo ese wafashe ibi bintu, uvuga uti ntabwo nabifashe. Bal, mu bantu hari abafata bisama, ubwo kumviriza, yasma wayahfab, arumviriza agafata nk'impumyi, impumyi zifite iyo miza. Wakadhalika, hari n'abandi bantu bafite iyo miza iyo basubirewemo inshuro nyinshi. Wakadha kana al-imamu Shafi'i, ni nako umumenyi bita imamu Shafi'i yari ameze. Ariko noneho nyuma yo gufata gutya uyu mukecuru, harimo indi faida. Idhan,
iya mbere ni uko uyu muntu yasubiragamo inshuro nyinshi cyane. Ifayida ya kabiri ni uko nyuma yo gusubiramo yajyaga yongera akabigarukaho kugira ngo adayivage. Ala Sheikh Abdullah al-Bukhari, Sheikh Abdullah al-Bukhari mu muhadara yatanze muremure cyane, ndibuze kohereza biiznillahi ta'ala. Yaravuze ati kuba wasubiramo ugafata neza ukagira itqan ibyo wagiye gusubiramo mu muhadara bita muhimmat fi ta'sil al-ilm. Yaravuze ati ngo ibyo ngibyo ni ngombwa kubikora li annahu yaftasiru laka al-waqt, kubera yuko biguhinira igihe. Aho kuzagaruka ku bintu ukabigarukaho umeze nk'aho uri kubisubiramo bundi bushya, iyo wabivuyeho wabifashe neza byabaye kwa kundi shekhe yatubwiye yaktasiru laka alwaqt, bikugabanyiriza igihe bigatuma udahora ku bintu bimwe. Naho iyo uri wa muntu usimbuka asimbuka wafashe ibi uhita wimuka ako kanya, icyo gihe birangira usabwe gusubiramo ibyo bintu. نانوني الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله مربهجة قلوب الأبرار قرة عيون الأخيار يرفزنغو فالأمور النافعة في الدين ترجع إلى أمرين جبين بجنجر كامر مرير الدين بقاروكا قبين ببير علم نافع بقاروكا قبميني جنجر كامر وعمل صالح ديتني بفرقوا بجيز. أما العلم النافع نهو قبميني جنجر كامر فهو العلم المزكي للقلوب والارواح ngo nibwa bumenyi bweza umutima ndetse na roho bweza imitima ndetse na roho almuthmiru li sa'adati ad-darain ngo ubuha amatunda cyangwa se ubuha amatunda cyangwa se butanga umunezero w'inzira ebyiri hano kuri isi no ku munsi w'imperuka. Idhan ya'ti wara'aha ويأتي وراءه يما يقبو من يبقين جرى كامارو هذا سعادة الدارين هذا ومنزيرو وهانو كريسينو كمونسميرو وهو ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم من حديث وتفسير وفقه وننبقو من ينميمان صلى الله عليه وسلم ياجزاني مري حديث نتفسير نفقه أهانغا أفوزيتي أفوزو من يبيتا. Idhan ubumenyi bugabanyijemo ibice bibiri nkuko twabibonye. Ubumenyi bwa mbere ni ubumenyi bita al-maqasid cyangwa se al-ghayat, ni ubumenyi uba ugamije, ariko bwa bumenyi tugomba kwiga urugero hadith tafsiri na fiqh cyangwa se tawhid n'ubundi bumenyi nk'ubwo ngo wabada zikicya kabiri ariyo bita al-ulumul ala, ubumenyi bufasha bwa bundi tugomba kwiga. إذن مريبغو ينجرم العلوم العربية ومن يبغي تعرف. إذن ومن يبغي تعرف تبغيغا كبيريتي تبغيغا كجرانغو بدفاشك ومن يبغاب ومن. وقد جاء هذا نيب الدار ممتيك يا بخاري رحمه الله أنه تعلم اللغة مدة ويزة ومن يبغي تعرف إجيه تنيني ثم أرانجي انتقل إلى العلوم الشرعية arangije yimukira ku bumenyi bw'icyarabu nako idini. Idhan ni kibazo gikomeye kubona abantu dufata ulumil ala, dufata ubumenyi bita ulumil ala tukaba aribwo tugira ulumil maqasid, ubumenyi budufasha kugira ku bundi tukaba aribwo tugira maqasid. Ugasanga umuntu afashe kuliyatul lugha ngo niyagiye kwiga, hadha uwo ni umushkila. Uriya bumenyi ufatamo almuhtaj ibikenewe gusa, thumma warangiza ukimukira muri ulumi lghayat. Idhan wa huwa ma jaa bihi rasulu sallallahu alayhi wa sallam ngo ni bwa bundi numwe y'imana sallallahu alayhi wa sallam yazani min hadithin wa muri hadith wa tafsir na tafsir wa fiqh ndetse na fiqhi wa ghayriha nubundi butarugo ngo aravuga ngo wa ma yu'inu ala dhalika ndetse nubudufasha kugera kuri ubwo bumenyi min ulumi larabiya nko mu bumenyi bw'iki bw'icyarabu nka nahu na sarf na balagha n'ubundi. Izi zose bazita ulumi al-ala limadha, kubera iki? Kubera ko n'abagiye babwandikaho baravuga ngo innama ja'at li khidmati hadha ad-din, ubumenyi bwaje buje gufasha iri dini. Bal la tafhamu al-qur'ana
ntabwo ushobora gusobanukirwa Korani keretse iyo uzi usus zuru rurimi uzi maharati lugawiya warize fikhu lugha ukiga nahw ukiga sarf kama jaa dhalika nkuko ibyo ngibyo byaje ngibyo ngibyo kabyiga bihasbi halati alwaqt bijyanye nuko igihe cye kimeze walmawdi alladhi fihi alinsan naho umuntu ari arangira aravuga ngo wa ta'yinu dhalika yakhtalifu bi ikhtilafi alahwal no kuba twagena ibyo ngibyo bitandukana bijyanye no gutandukana kuburyo umuntu ameze wal halatu tatribiyya nuburyo bwo kubegereza ukuntu bigomba kuba bimeze ubwo azanye halatu tatribiyya nawe yantabiku ala kulli shakhs nagari bijyanye na buri muntu wese buri muntu wese ngo amuvuge ola ahubwo arazana ishusho rusange wa anta nawe uzagenda urebe yawe wakad sabaka dhali nibyo ngibyo twamaze kubivugaho aravuga ati umve neza izi mikati barakallahu fik aravuga ati sheikh aravuga ati an yajtahida talibul ilm ni ngombwa ko umunyeshuri agira umuhati fi hifdhi mukhtasarin min mukhtasarat al fan uguhifadhi agatabo gatoya k'inshamake mu nshamake zanditswe muri domaine arimo mu bumenyi arimo niba ari aqida yabhathu an akhsar al mukhtasarat aragenda agashaka muri mukhtasarat mu dutabo tw'inshamake ak'inshamake kurusha akandi nagagenda ngahita fata mathalan agenda ahita fata ngo igitabo bita at-tadmuriyya cya ibn taymiya cyangwa ahita agenda afate arebe ibitabo mathalan na aqidatu al-wasitiyya cyangwa ahita areba aqidatu tahawiyya cyangwa ahita areba as-sunna al-muzani cyangwa ahita areba ibindi bitabo cyangwa ngahita yimukira kuri kitabu tawhid yanbaghi birakwiye kareba mukhtasar muri iyo fanni aho twa turi kuvuga muri aqida muri fikhi nagahita areba ngo rawdul murbi cyangwa arebe bidayatul mujtahid cyangwa ngo agenda arebe al-mughni la ahubwo aragenda arebe agatabo gatoya muri fikhi wenda urugero ahere kuri manhaji salikin cyangwa ahere kuri shurutu sala wa arkanuha wa wajibatuha n'ibindi bitabo wa hadha mithal n'izi ni mithal niyo mpamvu shekhi ntabwo yavuze ibitabo bi anna al-kutuba kathir kubera ko ibitabo ni byinshi ahubwo yatubwiye muri adabul muallimin wal mutaallimin ngiti wa an yantaqiya min musannafati al-fann alladhi yashtaghilu fihi ahsanaha nuko ahitamu atorani mu bitabo biri muri domaine yiga ibyiza kurushaho ahangaha rero muri bahajat qulubi al-abrar qurratu uyuni al-akhyar ibyo agiye kutubwira ni sharhi yara magambo yavuze aravuga ati icyo gihe rero umunyeshuri ashiramo umwete mu gufata mu mutwe muftasar agatabo gato min mukhtasarat al-fann alladhi yashtaghilu fihi mudutabo duto isomo cyangwa se twa domaine ahugiyeho ari noneho ari byo rya jambo ahsanaha ahitamo ibyiza wa awdahaha nibyeruye kurushaho akthara fa'idat nibifite inyungu nyinshi kurushaho wali wadhalika mushahad nibyo biraso iyo umuntu afashe igitabo kimurenze la yafahamu ntagashobora kugisobanukirwa abadan niyo gisobanukiwe ntagamenya agaciro kacyo طيب شيخي اراكم اذا تبغين فان تعذر او تاثر عليه iyo bimunaniye yani iyo bidashoboka cyangwa se bimunaniye hifdha hafidhahu lafdhan iyo bimunaniye afata mu mutwe amagambo yako gatabo ari byo yatubwiye ngo audira satatakiriri cyangwa se akigasubiramo akavuga ati atanganuza ngo falyukarriruhu kathira atanga tanbih azagasubiremo cyane mutadabbiran limaani agenda atekereza ku bisobanuro by'aka gatabo abitekerezaho hatta tarusakha maaniyahu fil qalb kugeza ubwo ibisobanuro by'ako gatabo bifata mu mutima we akabifata mu mutima we ثم تكون باقي كتب هذا الفن
ngo ibindi bitabo biri muri iyo domaine arimo tafsiri nka domaine ya tafsiri ubumenyi bwa tafsiri nako ibindi bitabo biri muri ubwo bumenyi arimo cyangwa se iyo domaine arimo niba ari fiqh niba ari aqida ibiri hejuru y'ibyo ngibyo yafashe bikaba nk'iki tafsiri bikaba nk'ibisobanuro wa tawdihi nibigaragaza ibyo atasobanukiwe wa tafrihi bikaba n'amashami kuri ka kandi yahereyeho lihadha al-asl kuri uyu musingi ariko ka gatabo gato urugero nahereye kuri nawaqidul islam cyangwa se kawaidul arba niba narahereye kuri kawaidul arba nindamuka ngiye kuri usulu thalatha usulu thalatha kubera ko iri hejuru iraza kuba nk'iki iraza kuba nka atafsiri n'ibisobanuro wa tawdihu ndetse n'ibigaragaza ibyo nize muri kawaidul arba wa tafri'i ibeni ishami byaka gatabo gato nahereye ariko twise umusingi idan umusingi wawe urabiki uraba ka gatabo gato aribyo yavuze ngo lidhalika al-asl alladhi arafahu wa adrakahu ngo icyo gitabo kinini kirenze ka kandi gato yahereyeho kikaba ishami rishamikiye kuri wa musingi yamenye akanawugeraho bimana akawusobanukirwa nago wimukira ku kindi gitabo hatta tuhaqqiqa sabiq nkuko tuzabibona muri adabu al-muallim mu kinyabupfura cy'umwarimu nago wimukira ku kandi keretse wagiriye itkani ako wabanje ibi bintu tubyumve neza barakallahu fikum arakomeza agira fa insanu ngumuntu idha hafidha al-usul iyo yafashe mu mutwe umusingi wa sara lahu malaka akaba afite ubushobozi tama bwuzuye fi ma'rifatiha mu kumenya uwo musingi hanat alayhi kutubil fanni kulliha ibitabo by'iyo domaine arimo n'ubwo bumenyi arimo byose biramworohera birasuzugurika imbere yani abona byoroshye kubifata sigharaha ibito byabyo wa kibaraha ndetse n'ibikuru byabyo hanat alayhi sigharuha wa kibaruha ibito byabyo n'ibikuru byabyo wa man dayya al-usul nuzatakaza umusingi urima al-usul uwo nguwo aziririzwa kugera kuri bwa bumenyi iyo utamenye usul ugahita utaru muzarebe n'umuntu wubaka aramutse adahereye kuri fondasiyo iyo nzu ntago iri thabit ntago ikomeye inzu ikomezwa no kuba barakomeje fondasiyo wa hadha min kalami al-ulama al-qudam nibi biri mu magambo y'abamenyi ba kera bal qalu baravuze bati man hafidha al-usul hadha al-funun uzafata mu mutwe imisingi y'ibyo ari kwiga azaba yamaze gutunga ubumenyi bwose na arakomeza tubwira ati فمن حرص على هذا الذي ذكرناه uzashyiramo umwete mu kumenya ibingibi twavuze wastaana billah akanishingikiriza Allah subhanahu wa ta'ala idha nago bihagize gupfa kwiga gusa ahubwo wishingikiriza na Allah subhanahu wa ta'ala Allah aravuze ngo waqul rabbi zidni ilma ujuvuga uti yewe mana nyongerera ubumenyi yanbaghi dhalik ni ngombwa ko dusaba Allah subhanahu wa ta'ala katwongerera iki kongerera ubumenyi ngo uzashyiraho umwete rero muri ibyo twavuze wasta'ana billah akanishingikiriza Allah a'anahu Allah zamufasha wa baraka fi ilmihi mugushira umugisha muri ilmu ye nkuko byaje muri Qur'ani nuko Allah subhanahu wa ta'ala muha iyo ilmu kuba yagira kamaro kuri we ndetse ikanagirira kamaro abandi Allah aravuga ngo waja'alani mubarakan aynama kuntu muri surati Maryam avuga kuri Isa yaravuze ati mana uzangira umunyamugisha aho ndi hose ala al-ulama bamenye baravuze ngo muallima ad-dinasi al-khaira uzangire uwigisha abantu ibyiza nkuko biri muri tafsir ibn Kathir ndetse na tafsir ibn Jarir nanone ay uzangire nafa'an lin-nasi aynama kuntu uzangira ugirira abantu akamara aho ndi hose wabaraka fi ilmi fi amalihi Allah ashira no mu bikorwa ibikorwa ashira no n'umugisha mu bikorwa bye
وطريقه الذي سلكه akana shira numugisha akana mufasha mu nzira yahisemo gufata wa man salaka fi talab ilmi nufata inzira agiye gushaka ubumenyi ghayra hadha at-tariqa ghayra hadhihi at-tariqati an-nafi'a ifita kamaro ya indi yavuze nibiye bimubaho ngo fatat alayhi al-awqat ibihe byose biramucira amari ibihe byinshi nta kintu bimumari ولم يدرك الا العناء ناجر نكين دجره اريت مروه غسا كما هو معروف بالتجربه نكو بيزبي كبابيجرجه والواقع يشهد ذلك نيبيبه بيرغرغز ibyo ngibyo فان يسر الله له معلما يحسن طريقه ngo Allah naramukafashije umuntu kugira umwarimu yuhsinu tariqata at-ta'lim utunganya cyangwa se kugira neza inzira yo kwigisha wa masalika tafhim unazi inzira zo gusobanurira umunyeshuri tamalahu sababu lusuli ila alilm nyuma yuko wiyifashije bya bindi twabonye akagira umwarimu nk'uwo inzira tamalahu sababu almusilu ila alilm ngo ibimufasha kugera ku bumenyi bizuzura idhan byuzura kubera iki kubera ibintu bibiri kubera wowe wakurikije ya nzira yatubwiye ndetse kubera ko nawe wagize gute wagize umwarimu al-hadhi umwarimu mwiza an-naqli thani an-naqli yakabir wa ibindi bitwara byoherere wa qultu naranavuze ngo tuzabisubiremo kugira ngo byorohe ni turamuka tubigarutse uwabisubiyemo alhamdulillah utarabisubiyemo arasabwa kuza kongera kumviriza ana atuthukum ala hadha ndabagira inama yo gusubiramo ibi bintu muhimun fi babi ni ngombwa nanone nuko iyi nzira sheikh atubwiye yinjira muri ya aya twavuze watul buyuta min abwabiha mujye mwinjirira mu mazu yanyu mujye mwinjira mu mazu munyuze mu miryango yayo uwanyuze mu wundi muryango utari uyu nguyu mama rafi abwabiha nago yanyuze mu miryango yizo nzu falidhalika atadahu lana azagerwaho na wa muruho twavuze aravuga ati Allah subhanahu wa ta'ala amarahum an yatu albuyut Allah yabategetse kwinjira mu ngo min abwabiha banyuze mu nzu mu miryango yayo lima fihi min suhulati alayhim kubwo kuba ibyo bituma biborohera allati hiya qa'idatu min qawa'id ash-shar ibyo ngibyo avuze akaba ariwo musingi ukomeye mu misingi y'idini ngo wayustafadu min isharati al-aya ngo tununguka mu byo aya yerekezaho annahu yanbaghi fi kulli amrin min al-umur ko ari ngombwa muri buri kintu mu bintu umuntu agiye gukora an ya'tiyahu al-insanu min at-tariqi sahli al-qarib ko umuntu ayinjiriraho ayinjiramo anyuze mu nzira yoroshe kandi yabugufi alladhi qad ja'ala lahu muwassi musila ngo yanjira yashizeho kugira ngo imugeze ku byo akeneye ahita atangira gutanga ibintu kugeza ubwo yageze kubumenya aravuga ati wal mutaallim wal muallim numunyeshuri ndetse n'umwarimu yanbaghi ni ngombwa kuri bo an yasluka aqrab tariq wa ashalahu ko baca mu nzira yoroshe kurusha yabugufi kurusha izindi wa ashalahu inoroshe kurusha ibindi yahsulu bihi maqsudu ituma bagira kuki kubyo bagamije wa hakadha kullaman hawala amra min al-umur ninako bimeze kuri buri wese ushaka gukora ikintu mu bintu wa atahu min abwabihi akakinjiramo anyuze mu miryango yacu wa thabara alayhi yarangiza akagira gute akagira musabara akanagihozaho akanahozaho iyo nzira fala budda an yahsula lahu al-maqsud bi'auni al-malik al-ma'bud ni ngombwa cyangwa se bigeraho biba ngombwa ko ibyo akeneye kugeraho ubwo ubufasha ubwo umwami wabasengwa ni ngombwa ko ibyo bintu bimugeraho izo ngizo ni zimwe muri anukurat zaje zivuga kuri ibyo ngibyo ndetse n'izindi nyinshi nanone izindi ntakwibagirwa taban barakallahu fikum uyu musingi bita atadarruj bamwe mu bantu yatasaharuna ma'ahu
barawupfobya bakawugira muto ariko ni umusingi ukomeye wa muhimun fi babi wa hiya sunnatullah ni na sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sunna y'intumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallam ni sunna ya basangira ngendo ndetse ni na sunna y'abatubandirije beza walladhi sa'aqifu alayhi nibyo ndibuze guhagararaho ni athari enye tukazakomeza ubuta athari ya mbere ni ibyaje kuri Ibn Abbas radiyallahu anhu ndetse nundi mumenyi ukomeye cyane bita Qatada niba nibeshe ani Ibn Abbas radiyallahu anhu biturutse kwa Ibn Abbas radiyallahu anhuma aya magambo agiye kuvuga arakomeye ya ikhwa nari mvuze undi mumenyi ni Ibn Shihab Zuhri nako ni ntabwo ari kuza neza ashobora kuba ari Shatibi نعم عبد الله بن عباس رضي الله عنهما يا ربزتي العلم اكثر من ان يحصى ubumenyi ni bwinshi cyane umumenyi wabivuze wundi ndamwibutse bamwita ash-sha'bi na mbere yuko nkomeza iyi mvugo twavuze ijambo ngo turima al-wusul ay muni'a minhu yani abuzwa cyangwa se yimwa kuba yagira kuri bwa bumenyi yatagize tadarruj niyo adaciye muri ya nzira yo guhera kuri usul thumma yarangiza akinjira ku bindi bikuru Ibn Abbas ndetse na Sha'bi bavuze ngo baravuze bati al-ilmu aktharu min an yuhsa ubumenyi ni bwinshi cyane kuruta kuba twabubara ngo tuvuge ngo ubumenyi bungana gute yani akthar jiddan walidhalika abantu baravuga ngo ubumenyi ni nk'inyanja tumaze kumenya ko ubumenyi ari bwinshi nkuko undi mumenyi yavuze ngo al-ilmu kathir ubumenyi ni bwinshi wal umuru qasir ndetse n'igihe tuzabaho ni gito tumaze kumenya aya magambo abiri niki gihita kiduha niwe muhimu duhita tugira Ibn Abbas ati n'abandi bamenyi binjiriye kuri iyi mvugo nkuko abasoma ibitabo nka Jami'u Bayan al-Ilm wa Fadli ndetse n'ibindi bitabo asangamo izi atha harimo ko bose bahuzira ijambo bahudhu min kulli shay'in ahsanahu mujye mufata muri buri bumenyi ubwiza kurushaho gutyo mutondeka gutyo hera kuri akida alhadith atafsir ugende ureba muri tafsiri ubumenyi bwibanze kurushaho gutyo ash-sha'bi yongeraho al-ma'ana ravuga ngo ma'al ayami wal layali ukabifata mu majoro ndetse amanywa n'amajoro shay'an fa shay'an gake qalilan shay'an fa shay'an ikintu ku kindi gutyo qalilan gake aravuga ngo fa innahu kubera ko marrama akhadhahu jumlatan uzashaka gufata ubumenyi bwose izo zari nasiha Ibn Shihab yagiriye minama uwo bita Yunus niba nibeshe wasa urusiru ndaza kubyohereza aravuga ngo kubera ko uzashaka gufata ubumenyi bwose icyarimwe dhahaba anhu jumlatan buzagenda bwose nabo bita al-uqala bakunze kuvuga bati izdihamu al-funun kuba wafata fununi zose ugashaka kuzifata zose ni ukugira nabi mu kugira gute mu kuba wafata bwabo mu kuba wasobanukirwa bwa bumenyi byangiza gusobanukirwa k'umuntu nanone nibyo nari mvuze muri ya mvugo ya Yunus qala Yunus yaravuze ngo qala li Ibn Shihab yarambwiye ati ya Yunus yewe Yunus khudhu ma'al ayami wal layali yufatu bumenyi amajoro ndetse n'amanywa nkuko biri muri Jami'u Bayan al-Ilm wa Fadli aravuga ngo wala ta'khudhi al-ilm jumla uramenye n'uzafata ubumenyi bwose icyarimwe fa inna marrama akhadhahu jumlatan kubera ko uzagambirira kubufata bwose icyarimwe dhahaba anhu jumlatan bwose buzagenda idhan ibingi b'abanyeshuri bibwira ngo ndafata ubumenyi bwose icyarimwe
hadha shay'un mustahdath ni kintu gisha kitabayeho abamenyi baheraga ruhande gake gake nkuko twabimenye ngo jama'na hadha al-ilm wafashe ubu bumenyi hadithan bi hadithayn nkuko biri muri athari ya Qatada ndetse na Zuhri aravuga ati ngo fa innahu kubera ko marrama akhdahu jumlatan uzashaka kumufata bwose dhahaba anhu jumlatan uzagenda bwose walakinna shay'u ba'da shay' ngahubwo umuntu afata ikintu nyuma y'ikindi gutyo gutyo ma'al ayami wal layali akagifata mu majoro n'amanywa ntashake kwihuta agenda gake gake kandi Zuhri al-imamu Zuhri ndetse na Qatada n'abandi rahimahumullah baravuze bati man talaba al-ilma uza takubumenye jumlatan bwose icyarimwe fatahu jumlatan bwose buzamucika icyarimwe wa innama yudraku al-ilmu hadithun wa hadithayn wa hadithan ahubwo ubumenyi abantu babugeraho habaye gufata hadithi imwe na hadithi ebyiri ibi biri muri al-jami' li akhlaqi ar-rawi wa adabi sami' lil khatib al-baghdadi idhan yanbaghi alayna kutujira icyo kintu barakallahu fikum ndasoreza rero ku magambo y'umumenyi bita ibn Khaldun ndetse n'amagambo y'umugabo bita ibn Badran ibn Khaldun yaravuze mu gitabo cye muqaddimatu ibn Khaldun cyangwa se tarikh ibn Khaldun aravuga ati al-fasl as-sabi' wa thalathun umuryango cyangwa se umuryango wa 37 fi wajhi as-sawab mu buryo bukwiye fi ta'limi al-ulum fi ta'limi al-awam wa tariq ifadatihi fi ta'limi al-ulum wa tariq ifadatihi mukwigisha ubumenyi ndetse no buryo bwo gutanga ifaida inyungu kuri ubwo bumenyi aravuga ati i'lam anna talqina al-ulum lil muta'allimin ngomenya yuko kwigisha ubumenyi ubuha ababwiga b'abanyeshuri ubuha abanyeshuri inama yakunu mufidan idha kana ala tadrij bigira kamaro iyo biri mu nzego shay'an fa shay'an ikintu ku kindi wa qalilan qalilan gake gake yulqi alayhi awwalan ngo uyu mwarimu bwa mbere aha umunyeshuri masaila min kulli bab masaili ziri muri buri muryango izo masaili ni iki aravuga ati ngo min kulli bab min al-fan muri buri muryango muri domaine ari kwiga hiya usulu dhalika al-bab ngo izo masaili zikaba ari zo musingi wa buri muryango idhan akoresha ijmal aravuga ngo wayukaribu lahu fi sharhiha akagenda mwegereza ibisobanuro by'ibyo ngibyo ari kuvuga ntagende ngarambure cyane ala sabili al-ijmal ngibyo ngibyo akabimuha mu buryo rusange ntayitarambure kubera ko iyo usurambura icyo gihe ntabwo basobanukirwa ahubwo ura itadarruj ugenda ukoresha tadarruj aravuga ngo wayura'i fi dhalika quwwata aqlihi ngo no muri ibyo agenda areba imbaraga z'ikiza ubwenge bwe wasti'dadihi liqabuli ma yaridu alayhi ngo no kureba uburyo yiteguye kwakira ibyo agenda agira gute amuha ibigenda bimuziraho uwo munyeshuri hatta yantahiya ila akhiril fan kugeza arangije iyo domaine niba ari fiqh aqida n'ibindi agenda areba icyo kintu yani ntagahita agenda ngazane khilaf n'ibiki wa inda dhalika ngiyarangije icyo kintu yahsulu lahu malakatan ngo uyu munyeshuri ahitagira iki malaka ubushobozi bi dhalika al-ilm muri ubwo bumenyi ariko ubwo bushobozi yagize illa annaha juz'iyatan wa da'ifa uretse kari agace gatoya kandi kari hasi yani ni agace gato kari hasi gafite ingufu nke ntabwo gahita kavuga ngo nago iyo malaka ubwo bushobozi yagize duhita tuvuga ngo yabaye alimu na ngo waghayatuha n'impamvu yako gace gatoya cyangwa se y'ubwo bushobozi yagize annaha hayatu li fahmi al-fan nuko bwamufashije gusobanukirwa iyo domaine ari kwiga wa tahsilu masailihi ndetse no kugera kuri masail ziri muri iki ziri muri iyo fani
Idan binyuranye na ba bandi bahita bafata kutugu nini bakazizanira abanyeshuri, ugomba kugenda gake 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 gake. Thumma yarji'u bihi, yarangiza agasubira mu murebe sabru mashaye. Bamwe twese iyo tugiye kwigisha hamwe yacu ni ukugira ngo turangize kutugu. Ariko al-muallimul hadib, umwarimu mwiza, yura'i tadarruj, agenda gake gake, nta bintu bimwihutisha. Ikiri muhimu ni faida umunyeshuri wa muhaye, wakadhalika n'umunyeshuri nawe agomba kugenda gake gake, kubera ko laisa matlubu min, ntabwo usabwa kugenda ngo ukusanye ilmu yose. Barakallahu fikum. Arakomeza agira ati ngo thumma yarji'u bihi, ahita amugarura guhera ku muryango wa mbere. Niba ari muri iki, niba ari muri kitabu tawhid, arahera ku muryango wa mbere muri kitabu tawhid, yongera asubiremo muri kitabu tawhid cyangwa se mu bindi bitabo. Aravuga ngo thumma yarji'u bihi ila alfan, hanyuma akagaruka kuri ya fani thaniyatan, bwa kabiri ngo fayarfa'uhu fi talqin, akamuzamura mu kumwigisha antil karutba, muri iyo rutba. Munyemerere dukoreshe hadith urugero innamal a'malu binniyat, tuyikoreshe nka fani nubwo tutari buge muri fani. Niba ugiye kwigisha hadith innamal a'malu binniyat, icyo gihe uraza kwigisha abanyeshuri innamal a'malu binniyat an tariq al ijmal, mu buryo buri mujmal. Urazana ibisobanuro bya hadithi, ntuge mu zindi babu zinjira muri iyi hadith. An tariq al ijmal, uvuge kuri niya, nurangiza uvuge na alaka y'ibyinwa y'Imana yavuze kuri ibi mu buryo rusange. Nuhita ugenda ngo bavandimwe w'Isilamu, Umar yakiriye ino hadithi, uvuge amateka ye yose, nurangiza uhite winjira ngo innama ngo ni adatul hasri. La, icyo gihe urigisha innama al a'malu binniyat mu buryo rusange. Turajyanirana, warangiza ubwo icyo gihe abona ya maraka twabonye, urahita ugaruka muri ya hadithi. Dukomeze amagambo ya Musanni Ibn Khaldun, aravuga ngo thumma yarji'u bihi, hanyuma akamugarura, ubwo tuvuge kuri ya hadithi siko bimeze, ila alfani thaniyatan, kuri iyo domene bwa kabiri, ngo fayarfa'uhu bitalqin, akamuzamura gatoya mu kumwigisha antil karutba, kuri cya gice yari ariho cyane, ila a'la minha, akamuzamura ukiri hejuru y'icyo ngicyo. Icyo gihe akora iki muri iki gice? Ngo yastawfi yasharha wal bayan, yarangiza agashyira mu bikorwa ukumusobanurira nyako ndetse no kumwerurira ibiri muri iyo mvugo. Wa yakhruju anil ijmal, noneho akava mu bisobanuro rusange, akagira gute, agakora tafsir, akarambura ibisobanuro, akamwe ibisobanuro biri muri iyo hadithi koko. Wa yadhkuru lahu ma hunalika min al khilaf, akamubwira na khilaf zirima, ubwo nihagera mu kuvuga ati abamenyi muri maana y'iyi hadithi bavuze gutya na gutya. Ariko ikibabaje giteye n'agahinda, umuntu aratangira kwiga awal marra, bwa mbere namanuka ku bayisilamu awam, arahita atangira kubabwira ngo innama ngo ni adatu hasr, ngo ni nayo mpamvu ngo aniyat, ngo hajiho dhamma, ngo ubundi hari kuzaho fatha, ngo wal ma'u huna, ngo nama ngo ni ma'ul kafa. Ibyo ntabwo bikenewe madama ari ubwa mbere. Ikindi madama abanyeshuri uri kwigisha ari babandi badahoraho, ari awamu minan nas, igikenewe ni ukubegereza maksud. Na iyo ugiye muri ibyo ngibyo bituma batanabisobanukirwa. Barakallahu fikum. Wakadhalika babandi bafata kutubu ziri hejuru, nibahere kuri kutubu noya, kuko tadaruji irimo ibice. Hari kutubu mu gitabo ubwacyo, hari na kutubu muri ilmu muri rusange. Turajyanirana, hari na kutubu nabo, hari na tadaruji mu bitabo. Noneho igitabo ukabanza ukareba ikiri hasi, ukagenda ufata ikiri hejuru, gutyo gutyo. Turajyanirana, wahadha ma'ruf mu mvugo z'abamenyi. Na arakomeza avuga ati ngo yakhruju anil ijmal wa yadhkuru lahu ma hunalika min alkhilaf, akanamubwira kunyurana kw'abamenyi, wa wajahu ila an, akanamuha tawjih, akanamuha imigenzereze cyangwa se uburyo agomba kugenda muri iyo ilmu ari kumwigisha, ila an yantahiya ila akhir alfan, kugeza asoze fanni, asoje iyo fanni cyangwa se iyo domene, fatajudu malakatuhu, hanyuma ubushobozi bw'uyu munyeshuri bugatungana. Ariko nanone ntagaragera urwego ruhambaye ruri hejuru. Ngo thumma yarji'u bihi,
n'abantu benshi muri twe ntabwo turagera kuri urwo rwego. Na n'uyu munsi turacyari mu bakeneye ijmari. Niba tukiri mu bakeneye ijmari ibintu rusange, bimeze bite ku bayisilamu? Twe dushaka kubigisha nk'uko twize wenda urugero muri Nabawi cya muri Jamia cya muri Mahadi. Ittaqullaha ya ahibba, nimutinye Allah subhanahu wa ta'ala. Nanone kandi mutinye Allah igihe muri kwiga namwe ubwanyu. Arakomeza agira ati, ari nacyo cya nyuma yasorejeho ati, thumma yarji'u bihi, nanone arongera akagaruka agasubiramo. Waqad shadda, icyo gihe yaziritse umukanda. Fala yatruku awisan, nareke ibikomeye. Wala muhimman, ndetse n'ibiri ngombwa. Wala mughlaqan, ndetse n'ibifunze. Illa waddahahu, uretse kagomba kubigaragaza. Yana ariho agenda na gato na kanina kabigaragaza n'akantu kari eba na dakika. Idan yaciye mu gice cya mbere, icya kabiri, icya gatatu, akavuga ati, ibyo ntabireke. Wafataha lahu mukfalahu, akanamufungurira ibifunze. Fayakhlusa min alfanni, ngagasoza domene. Waqad istawla ala malakatihi, akaba yamaze kwiyegurira ubushobozi bw'iyi ilmu. Wahadha wajhu at-ta'limi al-mufid, ubu ni bwo buryo bwo kwigisha bufite akamaro. Wahuwa kama ait, ngo ninako bimeze nk'uko wabibonye. Inama yahsulu fi thalathi takrarat, ngo bigerwaho habayeho ugusubiramo inshuro eshatu. Wabnu Badran, na Ibn Badran afite amagambo meza mu kuvuga kuri ba bamenyi bigisha nabi. Aravuga ngo, i'lam, ngo menya. Anna kathiru minan nas, ko benshi mu bantu. Yaqduna sinina tiwal, ko bamara igihe kinini. Fi ta'allumi al-ilmi, mu kwiga ubumenyi. Bal fi ilmin wahid, ahubwo banamara igihe kinini bari kwiga ubumenyi bumwe. Ibi birasobanura ibyo Ibn Sa'd yatubwiye muri Bahjat Qulub al-Abrar twabonye, ngo wala yasuluna minhu ala ta'ili, ngo nibanagere no kukantu gatoya muri ubwo bumenyi. Warubama qadaw a'marahu, ngahubwo bashobora no kumara imyaka yabo yose fihi, muri ubwo bumenyi. Walam yartaku an darajati al-mubtadi'in, batarenze igice cy'abatangizi, icyiciro cy'abatangizi, yani bakitwa ba mubtadi'in. Ahita avuga ngo ibyo bibaho kubera impamvu. Ndavuga iya kabiri. Aravuga ngo wasani ya kabiri, aljahlu bi turuqi ta'lim, ngo ni ukubera kuba umwarimu uri kumwigisha atazi uburyo bwo kwigisha. Wahadha qad waqa'a fi ghalib al-muallimin, ngibi ngiba abarimu benshi babiguyemo. Fatarahum ya'ti ilayhi mutalib al-mubtadi, ngo ukabona habazira umunyeshuri w'umutangizi. Liyata'allama nahwa mathala, kugira ngo yige nahwa. Nk'urugero, aje kwiga nahwa. Barakallahu fikum, uyu mumenyi aho kugira ngo ahere ku gatabo gatoya. Ngo fayushghilunahu bilkalami anil basmala, ngagahita atangira kumuhugiriza ku magambo avuga kuri basmala. Gute agatangira? Ngo bismillahi rahmani rahim, ngira ijambo albasmala, akazana akwali z'abamenyi zose ziri mu bitabo by'isi byose. Yarangiza alhamdulillah, agatangira ngo bismi, ngo alba'u, ngo ni harfu aljar, ngo na ismi, ngo ni ismu majruru kadha, ngo ni na mutaallikani bikadha, akanu kukani. Ngo thumma albasmala, yarangiza nk'uko tubivuze, akimukira kuri basmala. Ngo ayyaman, ngibya kabimwigisha iminsi myinshi. Bal suhura, ahubwo akabimwigisha amezi. Amezi, barakallahu fikum. Ibyo ngo ni ukubera icyo bikora? Ngo liyuhimu husiata madarikihi, kugira ngo amwereke ko yageze ku bumenyi. Yani kugira ngo bamwereke siata madarikihim wa ghazarata ilmihim, ko bageze ku bumenyi bwinshi. Ngo thumma idha kudira lahu alkhalasu min dhalik, ngiyo bibaye ngombwa bigashoboka karangiza basmala na hamdala, aho kugira ngo amwigishe icyo yaje kwiga. Ngo akhadhu yulaqinunahu matna, ngo batangira kumwigisha mutunu min almutun, tumwe mu dutabo twanditse muri nahawu. Akabi cyangwa se shara, cyangwa se shara, ngo ibyo ngibyo ibisobanuro na mutuni akabimwigisha akoresheje hawashi, yani za footnote zanditswe kuri ibyo bitabo, n'izindi hawashi, n'izindi hawashi. Bimana agatangira kamwereka ngo
ibyo biri mu bitabo runaka n'ibitabo runaka n'ibitabo runaka kugeza ubwo aravuga ati wayahsuruna lahu khilafa al-ulama akanamuzurira ukunyurana kw'abamenyi wayushghilunahu bil kalami man radda an al-qa'il akanatangira kumuhugiriza ku magambo yuwasubije uwavuze wama ujiba bihi an al-radd ndetse nibyo uwatewe radi yasubije ibyo bibaho mu bitabo bya fiqh nimwegera imbere muzagenda mubibona aho bavuga ngo ikhtalafa al-ulama ala qawlayn abamenyi batandukanye ku mvugo ebyi ngo kauli ya mbere ya kabiri barangiza bagahita bakora munaka bakavuga ngo fa in qalu ni baramuka bavuze kulna tuzavuga ngo ibi ngibi nibyo twavuze ejo hashize ko ibyo ngibyo bituma umunyeshuri atabona ilmu kujya kuvuga ngo nibavuga gutya tuzavuga ngo iki turagendana uyu mumenyi rero atangira kwigisha uyu munyeshuri ibi ngibi ngo wala yazaluna yadribuna lahu ala dhalika alwata ngo bagakomeza bamushira kuri ibyo ngibyo hata yartakiza fi dhinihi kugeza ubwo mu mutwe w'uyu munyeshuri hajyamo ko kumenya ubu bumenyi min kabili sa'ab biri mu bintu bikomeye cyane alladhi la yasiru ilayhi umuntu adashobora kuba yageraho illa man utiya alwalaya keretse wa wundi Allah yahaye urukundo akagira wali akagira iki agahabwa urukundo na Allah yanafite umwihariko umuntu ugera ku bumenyi nk'ubwo wahadara majlis al-qurb akanagera no kuri majlis al-qurb wal ikhtisas yani mu gihe cyo kwiyegereza iki cyo kwiyegereza uwo mumenyi ndetse n'umwihariko yani abafite umwihariko abandi badafite ariho hahandi umuntu avuga ngo ubundi ngiye ubundi ninde muntu wiwacu wize reka mbive mu nge kwicururiza limaza nukubera iki nukubera wa mwarimu barakallahu fik idhan ibi bintu tugomba kubireba wa kathiru ma kutiba fi hadha nibyanditswe muri ibi ngibi ni byinshi nas'alullah ni wafiqana jami'a ibi ngibi tuvuze ya ibn badran biri mu gitabo yanditse kitwa al madkhal ila madhhabi al imam ahmad ibn badran umujaladi wa mbere page ya 485 ziyada ibintu byinshi navuze narabyohereje ejo hashize ni byinshi biri mu kinyarwanda ni byinshi biri mu kinyarwanda nagiye mbisobanura raji'uhu barakallahu fikum muze kubigarukaho barakallahu fikum nakifu inda hadha alqadar sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhanallahi wa bihamdihi سبحانك اللهم بحمدك نشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك تنبيه مهم ابن توابزه نبيينشي bikeneye kubigarukaho kenshi kubera kusanga twese tugwa muri uyu muryango twavuze walidhalika niyo mambo nawutinzeho nibizaza imbere bizagenda bizama ibingibi idhan nitubona kanya tugaruke ku byo twavuze kongere tubikorere tadwi tugende tubyandika kugira ngo tubone faida ikindi tujye ducungana nabyo njyewe nawe tugende ducungana nabyo wallahu ta'ala a'la wa a'lam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.